twari jewe isakumi rimwe zageze jewe nasohoye moto ndi hanze umunsi abana baraseka amezi hafata atarirenze nta mumotari uhetse umugenzi wabona mu muhanda ibi ngo byari bihe bikomeye cyane ku mibereho yabo n'imiryango yabo amafamiye urabona bari bagiye kuyasohora mu nzu twakodeshaga ntabwo byari byoroshye no kuvuga ngo habayeho imana gusa burya imana nayo hari igihe gere kikorera uyu yitwa Seminega Philibert amaze imyaka irenga 10 atunzwe no gukata moto mu mihanda ya Kigali amafaranga kuyemo agatunga umuryango we COVID-19 yasanze Seminega afite umuryango w'abantu 8 bakodesha mu nzu nto yishyura 25,000 ku kwezi nyirizu yendaga kwimusohoramo kuri we icyemezo kigaruka rya moto ngo ni inkuru ishimishije mu masaha 7 yaramaze gukorera amafaranga 5,500 kuva saa moya z'igitondo ubwo yinjiraga mu muhanda akanyama ni nko mu minsi nk'ibiri kuko byo ni ngombwa hari icyo umuntu yari yaribagiwe kurya ariko akanyama iminsi nk'ibiri byo ni ngombwa narabibasezeranyije iyi nkuru igaruka rya moto kandi yakiranywe yombi n'abazifashisha mu bikorwa byabo bya buri munsi mu minota nari intego yo kugenda ubwo yose nabishyize kuri gahunda kandi byose biracamo neza ubwo rero nduva akazi kanjye kandi bugende neza kandi nyine ni moto nyine ndabona ko ziri kudufasha cyane aho twagendaga tujya ku murongo n'imodoka tugatinda ubu ntago tugitinda hahandi twagendaga wa muhanda mubi imodoka zitajyagamo moto ziremera zikadutwara nuko byadushimishije byawe byiza cyane icyakora hari amabwiriza bahawe bakwiye kubahiriza mu rwego rwo gukomeza guhangana na COVID-19 muri yo harimo ko nta mugenzi bemereye gutwara adafite agatambaro abanza kwambara mbere y'ingofero izwi nka kasike abarenze kuri aya mabwiriza bafatwaga bagahanwa icyakora ngo babonye isomo isomo ubwo udafite ako gatambaro nako twabimenye udafite agatambaro nawe ni ukumureka amezi 2 n'igice udakora aza bagahita bagufata koko naye nwa mugenzi utambaye agatambaro muri kasike mu bindi basabwa kubahiriza kandi harimo kwifashisha ikoranabuhanga badahanahana amafaranga mu ntoki Ndizeye Pascal uyobora ikigo Pascal Technology gishinzwe gutanga ikoranabuhanga mu bamotari arasobanura uko iri koranabuhanga rihagaze magingo aya mu bakora uyu mwuga dore ko abarenga 9,000 bamaze kuryitabira ibyo turi kubona ni uko abantu benshi bagikoresha amafaranga ariko n'uburyo bwa cashless bari kugenda babwitabira nko kugeza aka kanya ubwo tuvugana tumaze kwakira 25,000 bishyuye kuri mobile money tukaba dufite total prize ya 5,800,000 birengaho uduce so kuva mu gitondo ubwo ni nk'amasaha 6 yonyine ubuyobozi bw'impuzamahuriro y'abatwara moto mu Rwanda buvuga ko kugeza ubu mu Rwanda habarurwa motari 45,000 muri bo 26,000 bakorera mu mujyi wa Kigali kugeza ubu ngubu nta mbogamizi n'imwe ihari kuko abamotari buryo baparika harahari ibyo bagiye bafashwamo kugira bakore akazi byose byaratunganye polisi irimo iradufasha rura baradufasha n'ubuyobozi bw'amakoperative burahari nta mbogamizi n'imwe yindi twavuga ihari kuko abagenzi bitabiriye bari bakumbuye moto ku munsi umumotari ashobora kwinjiza nibura amafaranga y'u Rwanda 12,000 Paul Rutikanga, Televiziyo Rwanda, i Kigali.